turirukanse tugiye muri leta z'ubumwe za Amerika uyu bamwita Kendall Franka. Uyu nguyu ni General Kendall Franka yavuyeyo akagira ikintu abwira ingabo za Ukraine ndetse na leta ya Ukraine agerageza kubabwira yuko uyu ni umujenerali uyobora uri ufite ishami ayoboye mu ngabo zirwanira mu kirere. Yavuyeyo agerageza kubwira Ukraine yuko batagomba kwitera hejuru ngo bumve ko ibintu byose ari uburyohe cyangwa ngo bumve ko ibintu byose byamaze gucamo. Ati mugende gahoro mbitewe n'ukuntu ndagusuhuje nanone ngo hayi kaze kuri RwandapaparazziTV Ntimwirare Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese mwamaze kuhagera ndetse mukamwiteguye ko tujyana fresh sana niba mwamaze kuhagera ndetse mukamwiteguye ko tujyana Imana ibahe umugisha. Nanjye ndahari kugira ngo nkomeze mbageze ikitwa amakuru mwo kujya kure mugume kuri paparazzi ubundi twijyanine nkuko bisanzwe. Ikaze rero kuri mwese tubashe tujyane fresh sana. Niba uri kwerekeza mu bice bya za Musanze wibukuce muri gare urebe muri alimentation yitwa La Victoire hanyuma uce muhahe ku Jean Claude arakwakira neza buri kintu cyose waba ushaka ngaho muri iyo gare ya Musanze cyane cyane muri alimentation ntacyo ushobora kubura. Turirukanse tujye muri leta z'ubumwe za Amerika uyu bamwita Kendall Frank. Uyu nguyu ni General Kendall Franka yavuyeyo akagira ikintu abwira ingabo za Ukraine ndetse na leta ya Ukraine agerageza kubabwira yuko uyu ni umujenerali uyobora uri ufite ishami ayoboye mu ngabo zirwanira mu kirere. Yavuyeyo agerageza kubwira Ukraine yuko batagomba kwitera hejuru ngo bumve ko ibintu byose ari uburyohe cyangwa ngo bumve ko ibintu byose byamaze gucamo. Ati mugende gahoro mbitewe n'ukuntu jyewe mbizi neza ukuntu F-16 imeze. Ati ndayizi ntimutekereze ko ariyo kamara mpaka ishobora kubahindurira imikino mu mirwano murimo hano muri kino gihugu cya Ukraine. Ati nimugerageze rwose no kubicara mutekereza yuko nta mpinduka zishobora kuhaba. Ati mwicare mubizi yuko byanze bikunze mutagomba kuyirambirizaho iyi ndege karundura. Ati ishobora kuba hari akazi ishobora gukora neza ariko nanone hari n'akandi dashobora gukora cyane cyane nk'iyo iri bitewe n'ikirere ukuntu kiba kimeze. Ati iyi ndege ntutekereze ko buri gihe ari igihe cy'imvura ntutekereze yuko ishobora gukorera akazi nk'uko kameze. Ndetse aravuga ati mutazigiramo nibeshya yuko umurusiya adashobora kurasa iyi ndege bitewe n'ukuntu tumuzi n'ibikoresho afite ashobora kuyimanura byihuse cyane. Ndetse yababwiye ati mwigendeserize cyane kuko niba mutekereza yuko F-16 ari cyo kirwanisho mushobora kuba murambirijeho muzi neza ko ari cyo gishobora kuzabahindurira agakino muri iyi ntambara muri ibeshya. Ndetse akomeza ababwira ko Umurusiya afite ubushobozi bitewe n'ukuntu bamuzi afite ubushobozi bwo kuzakubita F-16 mu gihe abashoferi bayirata imbere y'ibirindiro by'Abarusiya aho bashobora kuba bari. General Kendall Frank avuga ko F-16 amaze kuyimenyera mu buryo buhagije kandi n'ibibi byayo abizi ndetse n'ibyiza byayo warabizi. Niyo mpamvu yakomeje kugerageza kubabwira ababwira ati ntimukomeze kwirara mwibwira yuko mwageze iyo muri kujya cyangwa ngo mutekereze ko niba bayibahaye F-16 nta kindi kintu mushobora kuba nta kindi kintu mushobora kuzakenera muri mu mirwano. Ati muzakenera ibintu byinshi cyane kuko iyi F-16 ntabwo ariyo kamarampaka. Icyo mugomba kubanza kumenya nuko umurusiya kuyirasa ashobora kuyirasa byihuse cyane. Nanone arongera arababwira ati muzagira Imana umunsi muzamwazibonye bizaba atari igihe cy'imvura kuko nikiba ari igihe cy'imvura F-16 izabasebya mu buryo bugaragara. Tumaze kuyimenyera igihe ibihe byayo byiza ni mu gihe cy'izuba ndetse n'igihe cy'impeshyi naho igihe cy'imvura sha ntabwo bishobora kuguhira neza. Uwo ni umujenerali w'Umunyamerika
Niyo wavuye agerageza kubwira Ukraine ibyerekeranye na F-16 ibyayo byose kugira ngo bayigendere gakeya ndetse bo kumva yuko ibintu byose ari munange mu gihe baba bemerewe gukoresha iyi F-16. Ngayo nguko rero reka dukomeze turebe n'amakuru avugwa mu bindi bice. Jyewe ndahari gatanu kuri gatanu ndakomeza nyakugezeho. Twinjire gatoya muri Militipol tubanze turebe ingabo za Ukraine zikubise ibisasu biremereye cyane bivugwa ko hashobora kuba hakoreshejwe Tom Shadow izingizi zikubiswe muri Crimea nk'uko tubibona zoherejwe muri kino kirwa cya Crimea Tom Shadow eshanu gusa ariko ibintu zikoreye muri uyu mujyi wa Crimea na gahoma muntu ushobora kubyumva uku nguku kubera ubufana cyangwa kubera kutemera ko ibintu bijoboka ukaba wavuga uti ntabwo bibaho hari mu rukerera rwa mu gitondo rwo ku munsi wo kuwa mbere gusuhuje nanone guhaye ikaze kuri RwandapaparazziTV ne Vere Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje nizere ko mwese mwamaze kuhagera mukaba mwiteguye ko tujyana muri aya makuru tubagezaho umunsi ku wundi atari ivumbi ni ka kazi twiyemeje kandi tugomba kubagezaho wiva kuri paparazzi turaba mbere ndetse tukanikurikira mujye mukomeza mu nsengere ntabwo ndabagukira neza ushobora kumva nkugezaho amakuru ukavuga uti ibintu ni uburyohe yenda yarakize reka ntabwo ndabagukira neza ahubwo ni amasengesho yanyu niko bimeze rero niba wahageze guma hamwe tujyane gatanu kuri gatanu nkukubita icyitwa amakuru reka twinjire gatoya muri Militipol tubanze turebe ingabo za Ukraine zikubise ibisasu biremereye cyane bivugwa ko hashobora kuba hakoreshejwe Tom Shadow izingizi zikubiswe muri Crimea nk'uko tubibona zoherejwe muri kino kirwa cya Crimea Tom Shadow eshanu gusa ariko ibintu zikoreye muri uyu mujyi wa Crimea na gahoma muntu ushobora kubyumva uku nguku kubera ubufana cyangwa kubera kutemera ko ibintu bijoboka ukaba wavuga uti ntabwo bibaho hari mu rukerera rwa mu gitondo rwo ku munsi wo kuwa mbere nibwo izi ngabo z'abanya Ukraine ziri Militipol nizo zakoresheje imbunda zabo za himaru babasha kohereza iyi mizinga wirukanka cyane wa Tom Shadow noneho ubundi urakubita urashwanyaguza bimwe mu bikorwa by'abarusiya biri hano muri Crimea bakoze tageti bahita bakubita mu bubiko bw'imodoka za gisirikare ahangaha ni ku nkengero neza za no mazi ya Crimea